Hakuno ati niyo naca mu gicucu cy'urupfu sinzatinya. Ngithi abe Baje gushyingura. bemzonda. Yaba abamukundaga n'abamwangaga. Ekela ayolala aphumule. Mwese mureke ubugingo bwe buruhuka amahoro. And I'm Ngiye muri Soweto. There's Bino ndabyikemurira, turashize. Emotweni. Mwinjire mu modoka. Umgadi. Sambe. Yeah. Batangiye kurwanira umurambo. N'uwanjye, ninjye uwushyingura, n'uwacu, ninjye uwushyingura, kandi ari muzima, nta n'umwe wari umwitayeho cyangwa ashaka kumurwaza. Bazakwitaho nupfa rega, humura. Mbona mwiriza ngo nta muntu ubitayeho, nuko mutarapfa. Mwe mubanze mupfe tuzabitaho, namwe ntimugakabye muruhanye, mwabanje mugapfa. Yeah. Ubundi ngo umuntu yicwa n'inzara ku kiriyo cye, tukajya turya amanywa nijoro, tunanywa kugeza ashyinguye. Tugisoje, polisi yahise ibyivangamo. Esi murambo batarawushyingura? Wena. Cye kuri igice. Hambani hambani. Mufate iriya sanduku tujye kuyishyingura. Nyalo wenzelani? Nta burenganzira ufite bwo kumushyingura wowe. Uzokwenzani? Ayikho. Twamaze kumushyingura, ntacyo wakora. Umuthatha. Ngiye kumufata njye kumushyingura uko nshaka. Uzovusa abantu abalele ngo. Muzamure umurambo, uyamurusha amafaranga yazanye polisi. Yey enhliziyeni. Jonti isidumbu somyeni. Wibye umurambo w'umugabo wanjye. Angithi ubufuna ukuthi ngimbone usu. Si wari warambujije kumubona? Wari ubizi ko ari gupfa, wanga konza no kumusezera mu minsi ye ya nyuma. Uri satani. Iminyaka lena wena. Ngiyeke. Iyi myaka yose rigana narakwakiriye mu mutima wanjye. Ungene empilweni yakho. Wemerera mu buzima bwanjye, ntazi kumbeshya, uri umugore wundi wa Lalela-ke. w'umugabo wanjye. Bangakuthathela ukuthi uthathe lesidumbu. Yes. Ndakwica mbere yuko utwara n'umurambo. Do not let. We. Klaus. Ntubone ndi umugore wo mu bakire ngo bikubeshye. Yabona namhlanje Ukeke ko ndi ikigoryi. kuzonyiwa. Ahubwo n'ibi wakoze uraza kubiryozwa. Magesi. Mageshi, umurambo barawutwaye, ni abakire bajya kuwushyingura muri VIP. So ke Umva. uzongisize. Mva rero nkubwire, madamu. Mami. Awamukele Kandi unyumve neza. ngamyeni wami. Umugabo wanjye aho ngiye kumushyingura ntuhagere. Ngisho nokuthi Sinshaka kuhumva umwuka w'umutindi nkawe uhahumura. I will call the police so fast. Utihise nuhagera ndahamagara polisi. Uyu mugore nawe ni umuntu mu bavuga amagambo mabi. Sinshaka impumuro y'umukene, y'umutindi, ahantu ikiriyo cy'umugabo wanjye cyangwa aho tugiye kumushyingurira kiri bubere. Yakhuluma kahle. Kuko Shanjye ntacyo nabikoraho, bye. Ma ma. Mama, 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 wisara nyagasani. Jonas ateje akavuyo mu muryango, ari muzima anapfuye ateje akandi. Ngikhuluma nobaba wasuwashiya ngalo emhlabeni.